because
cy'u Rwanda. Ubundi byose byatangiriye mu cyitwa umurongo w'abazungu wazamuye ironda n'ivanguramoko, maze bijya mu banyarwanda birabokama, barakamirika, bakomeza umutima mubi wabateraga kwinuka bagenzi babo babaziza ubusa bwihishemo umutima mubi bari baracengejwemo n'umuzungu wazambije ibintu mu gihugu hose. Kujya kuba mu majyaruguru y'uburasirazuba bw'u Rwanda, aho bamazeho imyaka 2, hanyuma baza kwerekeza mu gihugu cya Uganda bahunze itotezwa, ihohoterwa n'ibindi binyuranye byakorwaga n'abari bararenzwe n'urwango batifuza ko umututsi yaba hatekanye mu gihugu cy'u Rwanda. Aho muri Uganda icyo gihe hari mu mwaka w'1962, Paul Kagame yari afite imyaka 5 gusa y'amavuko. Muri icyo gihe ni nabwo Paul Kagame yaje guhura bwa mbere na Fred Gisa Rwigema, waje kuba inshuti ye magara ikomeye. Paul Kagame yatangiye amashuri hafi y'inkambi y'impunzi, aho we n'abandi bana b'impunzi bigiye icyongereza, batangira no kumenyera umuco w'Abagande. Ku myaka 9 Fred Rwigema. Mbega inzara itera inzaratsi ikagutsirika ku mutsi w'iryinyo, maze ugatangira kuza ubwaya nka yo mu rukerera iyo uri gukerakera no gucyuzacyuza. Aha inzara irakuzonga, waba uri umukene, mugufi, igikara, inzobe cyangwa inzobere mu biribwa, ntago wayizanaho ibya mama wararaye. Ubuhungiro Paul Kagame yakomeje kububamo. Nyuma yo kurangiza amashuri yisumbuye
guhangana n'ibyo twari guhuriramo byose, ariko twagombaga kugira icyo dukora. Nuko rero ubwo najyaga kureba abakomanda b'ikigo nkababwira ko ngomba guhagarika amasomo, byarabayobeye, byababereye urujijo. Barambwiye bati ibyo se birakurebaho iki? Ibyo mu Rwanda birakurebaho iki? Wowe uri umugande. Nuko umukomanda wabimbwiye ndamubwira nti sibyo, naje hano nitwa umugande, ariko hari ikindi kintu cyabaye kirimo gutuma ngomba kubona aho ndiwe kuva mu gihe kirekire gishize. Nuko nahavuye ndagaruka, ubwo umukomanda wari uyoboye urugamba yari yarishwe, Fred Rwigema yari yarishwe nawe. Mpageze mbona ibintu byarazambye rwose. Perezida Paul Kagame
ubundi ndasoza gutya. Imana, amafaranga, umutekano mu bitunge mutunganirwe, naho urwango n'amatiku mu biti yo kure, maze mucyo tuze tugandukire uwadutumye, nta kabuza azaduhemba.